siri yake kazi ni kazi my baby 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 oh kazi ni kazi my baby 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 oh kazi ni kazi musore nawe mumi muze tufanye jobu musaza nawe mukecuru muze tufanye jobu rubyuru komwese muze tufanye jobu my baby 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 oh kazi ni kazi. Tangiri gitendo basaza bakunenga numara kugafata wose bakuyoboke none cuti yanje kora kazi kawe neza ugakora ugakunza nibuzatera imbere uwikikineje wowe gakora ufite intego ma baby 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 oh kazi ni kazi ma baby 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 oh kazi ni kazi musore nawe nkumi muze tufanye jobu musaza nawe mukecuru muze tufanye jobu rubyuru komwese muze tufanye jobu ma baby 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 oh kazi ni kazi yeah mpamagara.com cyangwa se inform horana inform kandi mpora ndi form natangiye bapinga none reba hongeze Ndu Rwanda rw'uyu munsi nkaba n'u Rwanda rw'ejo sindi umupfumu sindi n'umuhanuzi ejo hazaba heza nutava ku bintu uzaba icyamamare cyangwa umugabo nyawe ma baby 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 oh kazi ni kazi ma baby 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 oh kazi ni kazi musore nawe nkumi muze tufanye jobu Akazi ukora kose niyo kaba ko mu rugo gakora ufite intego mu by'ukuri karagutunze tangira none wese yaza kukuba igihe n'amafaranga icyo nkubushije n'ukwiba no kuroga urwego urwari rwo rwose kora akazi kawe ufite intego witeze imbere n'igihugu cyawe ma baby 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 oh kazi ni kazi ma baby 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 oh kazi ni kazi musore nawe mumi muze tufanye jobu musaza nawe mukecuru muze tufanye jobu rubyuru komwese muze tufanye jobu ma baby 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 oh kazi ni kazi.